Nabyihoreye, ndanagurira n'ahandi. Niwe wenyine si ubicuruza. Masantura, ni nawe wirirwa ubivuga. Mwishyire kuri mobile money, ati shyiraho ayo gukata cyangwa se uyame mu ntoki. Namubaza impamvu, ati uwo ndanguriraho nawe ansaba ayo gukata. Barigometse se? Uwo aranguriraho se we nta telefone afite? Nawe amwishyura akoresheje iryo koranabuhanga nyine. Hari inyungu nyinshi dukura mu bijyanye no kwishyura hifashishijwe ikoranabuhanga. Icya mbere, leta ihomba hafi miliyari 3 mu bijyanye no gucapa inoti nshya. Ubwo ntabwo dushyizemo ikiguzi cyo kuzizana mu gihugu no kuzikwirakwiza ahantu hatandukanye. Icya kabiri, abo bacuruzi ubwabo hari umwanya mwinshi bata muri banki bari ku murongo kugira ngo bajye kubitsa ayo mafaranga, ariko ku ikoranabuhanga umuha ku ikoranabuhanga, akanayashyira kuri banki ye hifashishijwe ikoranabuhanga. Ikindi nanone, reka turebe n'ibyo bijyanye n'amafaranga kuba tugenda tuyahererekanya, nabyo byo bishobora kuvamo no gukwirakwiza indwara. Ese ubundi uguhaye amafaranga uba uziyafashe ku biki?